Oya se, wimakanira, kuko nta n'isaha namara, mu madakika make natawe n'inshuti ze mukaza kunkingura igihozoza umutima. Ni ukuri uragukunda ngaho ntacyo wejora kosora kosora reba ikigufite umumaro maze unywere. Wimwegera cyane, subira inyuma gake. Agatoki ku kandi utuboneye yiboneye ishusho y'urukundo, rukundo. Ah, uri kunyingiriza. Ndabyemeye, uzi ko ibyo yaguhanze Gutyo. Akumurenge none yitwenze byo binkora mu bwonko, uko uteye byo bikankora mu bwami, ubwenge nabwo buti nyamuneka uriya. Hindukira, ntarebe indirimbo, ndumva yabuze. Ongera urebeye ugumyeyo gato. Aza Fabri. Ni hehe? Komeza uze. Hariya hakurya. Hoya rwose Rukundo, reka nkubwire ko wanzunze, nkubwire uko byabanje nugeraho nisanze ishema nakunze. Iyo ibintu byo kurya biba ari byiza. Rukundo kuvana no gufasha byose tujyana uko dukora nako urukundo rukururuka amazu menshi ndarangurura imana igenda mbanamo nk'umwe. Ngo kati action. Kenshi cyane umutima amate kuri kubwira nkiyangira gisinabigumisha imbere mu Ujya umureba nyine, ujya unyuzamo umurebe. Rwanda, ariko ugenda bikunda niba muteye neza nka Mariya nyina wa Yezu. Ni mpamo nta Yezu nta Ruganzu, nta Yezu nta Ruganzu, bose barashoboye kandi barashobotse. Mwari ni ukuri nyine. Ko byanze se? Injiramo wowe kutaza. Gahima Musinga, ariko nanga none waranyemeje, waranyemeje umwuzukuru wa Matabaro, uranyemeza umuhungu wa Birasa, kwikunda musimbiza kugutwika, kwitaka musimbiza kugutaka. Kati. Mutoni w'abatoya simbiza. Mwireba muri kamera, murebe iriya hirya. Asebya abasore gusa kweli. Hari nibwo bwa mbere akunze wabonye. Kwingira None se yanapfukamye. niba umuntu aguhakaniye kuki we utagomba akaguhakana? Yanapfukamye kweli. Ni kwa kwihoma kugira ngo yereke ko bigize. Ni umusore kuko. Reba iriya gutya. Hari yanze kugira, yanze guterwa indobo. Oya, bayimuteye ari kwinginga. Arimo ari kwinginga. Kandi ntabwo ari kumva ko Abakobwa n'abakobwa bari kira kweli yavuze cyane kandi hari umukobwa Uriya ntabwo, uriya wo hirya ntabwo ari kujya areba uriya. Twakomeje. Urareba hari arimo baramukatira uraseko umukobwa amubwira ngo Ari no gusaba imbabazi kwe. Kwa kundi bavuga ngo kwiyoma kubivamo. Yapfukamye, yapfukamye. Ariko wagira ngo nibwo bwa mbere akunda. Dukatinge kati. Ikigufite umumaro maze unywere. Wimwegera cyane, subira inyuma gake. Agatoki ku kandi utuboneye yiboneye ishusho y'urukundo, rukundo. Ah, uri kunyingiriza. Ndabyemeye, uzi ko ibyo yaguhanze Gutyo. akumurenge none yitwenze byo binkora mu bwonko, uko uteye byo bikankora mu bwonko. Gutya, umeze gutya musa. Hoya se, hoya se, hoya se. Hoya rwose Rukundo, reka nkubwire ko wanzunze, nkubwire uko byabanje nugeraho nisanze shema. Nukuri mba nemeye nkagukunda nk'imwe, ariko sinemeye kuko ubu narafashwe. Umuriro, ariko iyo umurwayi arushijeho kuremba ni kimwe mu bituma muganga aguma aho mu cyumba kugeza umurwayi agaruye ubuyanja. None urashaka kunyanga aho yashambabarira biba rwati kunda ugukunda kuko ukunda akunda n'abandi. Hari n'igihe yaba nibande cyangwa yirirwa mu kibindi, yewe na buriya butunzi ugasanga ari igipindi, yewe byaba biteye isoni n'agahinda, byaba bibabaje ngaho ntacyo njye nabikubwiye. Ndagukunda, ngerageresha ibikorwa ntuma icyo ushaka cyose ndagishaka nitaho cyava, nishaka amazi yo mu butayu bwa Sara cyangwa ikashe yo mu biro bya Putine, ni inyenyeri ebyiri ebyiri uzishaka zose wazisanga hasi, kuko ukuri ndagukunda. Ngaha nawe nsubiza ukuri niba unkunda, kandi umbwize ukuri niba utanyinuba. Ni ukuri dore ndi kurira. Nukuri mba nemeye nkagukunda nk'imwe, ariko sinemeye kuko ubu narafashwe. Ihangane uzabona ukubere. Maze ndumva utsimbaraye ku mwanzuro wo kumbabaza aho bukera ndatarara ngenda utazagaruka setu. Umuhungu wa Birasa ndazibukiriye n'ubundi ngo gukunda utagukunda bingana n'imvura igwa mu ishyamba. Maze wowe ntibikiri n'ibanga twa dutoma narindi kugutera nkutaka, niwibeshya ko aribyo uraba wibeshye rukundo, ngaho genda ndeko nazashaka n'undi amazi akubwiye ngo winyoguye abwira ko nta mbyiro ufite, humura sinzapfa nta nkweto ibura iyayo, sinzabura undi upfa agasoni ko nanjye nari mubi, ngaho igendera ukundi Imana izaguhaza uburame, njye nitwa umusizi Musari ntore byahabye. Action. Gake gake. Hoya rwose rukundo, reka nkubwire ko wanzonze, nkubwire uko byabanje neza aho Ntari twagiye. Action. Kuva kera tukiri batoya dutorana ubundi kuvana no gutashya byose tujyana ko tujyana kuri Cut. Niba utanyumva ni ukuri dore ndi kurira. Muve mu muhanda mwe. Nukuri mba nemeye nkagukunda nk'inkinde ariko sinemeye. Neza nka Mariya nyina wa Yezu, nyina na Yezu nta ruganzu na Yezu nta ruganzu, bose barashoboye kandi barashoboye. Cut. Kagenze neza. Kwifatanya agatoki ku kandi Tambukira hano inyuma. Uboneye ishusho y'urukundo. Urumushyiriremo hariya hantu. Imana izi guhanga ndabyemeye. Nyura hano. Ntari bitambo. None yitwenze. Urukuyeho. Bikanga mu bwami ubwenge nabwo butinyamunye. Genda ushyireho hariya haruguru. Nshakira umushyene nabwo umubyaza abana natekereza ko nubwo ngukunda bikiri mu ibanga Aho, numva okay, wait, ntumwegere cyane, okay, good. Uzi ko ngukunda Reba mu maso. urukundo buri mwaka Ako nshima sawa. Imana yuko ubwo ngukunda rwiyongera buri mwaka, none bashaka kunyangaho yasha Imana yazabikubaza. Ubundi muganga mwiza n'uvura umurwayi urembye kurusha abandi akamujyana muri emergency hafi ku gitanda cyangwa mu busitani akamwiyegamiza akumva uko umutima utera, agasemye kamwe buri mwanya ni kimwe mu bigabanya umuriro, ariko iyo umurwayi arushijeho kuremba ni kimwe mu bituma muganga none aranamaje abiyereka, niyo mpamvu bisabye urukundo niba munini dore ngiye kure. Nukuri mba nemeye nkagukunda nk'inkinde ariko sinemeye kuko ubu narafashwe, ihangane. Aho ngaho buretse gake. Akati kati. Driving school. Urangariye muri telefone wowe. Werangara muri telefone. Ngo icyo wamukemura. Kutagura. Ese buriya uriya arahambira hake? Ndamuruzi. Urubanguke. Witinza video. Mood. Action. Tangira. Na wa Yezu nyinamo na Yezu nta ruganzu na Yezu nta ruganzu, bose barashoboye kandi barashobotse. Mwari mukuru nyine nakujyanira ndani kuva ko nari narigize ikinani guhera mu bami hima hima karinga hima mazima kahima musinga, ariko nanga none waranyemeje umwuzukuru wa Matabaro, uranyemeza umuhungu wa Birasa kwikunda mbisimbuza. Uhita wisaka mu mpago. Isake mu mifuka. Okay, uhite ugenda ukora igiceri mu ruhago nyine nk'ukibonye uhite ugenda kugura. Iyi komeza. Njyewe iyo mpise nkubwira uhita ubikora nta ribi. Utarebye muri kamera. Mwatambuka nta kibazo. Gukatira kwe yavuze cyane, kandi hari igihe umukobwa agukatira wowe ugahatiriza kubera Ariko buriya nuvuga nyine. Kugira ngo ngewe umuntu yagukatiye No gusaba imbabazi, no gusaba imbabazi ikirofa sana. Waranyemeje umwuzukuru amataba, uranyemeje umuhungu birasa kwikunda misiri. Umwe niyifate ku munwa areba hariya. Abatoya simba isaro ryanjye ridasunga.